이런 거 모네로 홍아냐 반젠 시미레 사회부즈 바리하노 아라바 미니스트리 아리 아바 데피테 akora mu nteko y'igihugu cyacu ubutabera n'abandi ndetse n'abayobozi b'inzego zo hejuru turi kumwe hano uburyo dukomeje gufatanya kubaka igihugu cyacu ndetse ibyo tugeraho muri ubwo bufatanye no kubaka igihugu bikadushoboresha no gufatanya n'abandi muri intara ya Afurika uhereye no muri aka karere dutuyemo ku burasirazuba kugira ngo twese dushobore kugenda duhangana n'ibibazo no gukemura ibibazo bitwugarije niyo mpamvu ushaka kubamenyesha ko usibye ko twese dusanzwe tuzi imirimo ingabo polisi by'igihugu cyacu ari ingabo ari polisi bikorwa muri Mozambique bikorwa Central African Republic bikorwa South Sudan n'ahandi ntabwo turi igihugu gikize na busa dukize ku bindi ntabwo dukize mu buryo bw'ubukungu ariko umutima n'ubushake turakize pe niyo mpamvu dushobora gukemura ibibazo byacu dukomeza gushakira umuti kuko ntibijya bishira ariko tukagira n'uruhare no gufatanya n'abandi kugira ngo dukemure ufatanye dukemure ibibazo byabo ndetse akenshi bishobora kuba bifitanye isano n'ibibazo byacu bityo tukatera intambwe nko muri Mozambique nagira ngo mbivugire hano kuko hari abantu bajya bagira confusion muri Mozambique dufiteyo ingabo zirenga n'abapolisi barenga 2,200 ndetse bigera hafi 2,500 n'ejo hashize twongereyo izindi ngabo bazongereyo kubera ko kuva twagera Mozambique hari ibibazo byinshi byakemutse dufatanije n'abenegihugu ba Mozambique hari n'ibindi bigikomeza ibibazo kubera ko ntabwo twari ahantu hose ntabwo twashobora gukora ahantu hose hari abandi nabo bafashije hari Samim ingabo zavuye muri Southern Africa nazo zifite ibyo zikora muri Mozambique abantu bose bafite ibice bakoreramo ibice dukoreramo navuga ko ibibazo twabikemuye bikarangira ariko kubera ko abo twari duhanganye nabo bagiye bimuka bakajya mu bindi bice bya Mozambique ntabwo twari kugera ahantu hose ntabwo byashoboka tunafatanyije n'aba Mozambique ariko n'abo bandi nabo bafite ibyabo bakora biragaragara ko rero aba terrorists
bo muri Mozambique bagiye bimuka bakavaho twakoreraga bakajya handi twumvikanye n'aba Mozambique ko tugiye kubakurikiranaho bari aho ngaho so nibyo tugiye gukora niyo mpamvu twongereye izo ngabo ariko izo ngabo tuzongera kuva twagera Mozambique kugira ngo ibe kiriya nta gihugu na kimwe nta muryango n'umwe uraduha n'urumiya rwo gukoresha muri ako kazi ni amafaranga yanyu amafaranga y'igihugu dukoresha muri bya bice dufite tugabana n'abandi turasangira tukabikoresha tunashaka kuvuga nk'uko nabishaka hari abazafasha hari abatubwira ko bazafasha turategereje nibadufasha rwose tuzayibashimira kandi birakwiye ahubwo byari bikwiye kuba byarabaye kera ariko it's never too late to help tuzayibashimira ariko nagira ngo iki kibanza kive mu nzira kuko hari abibwira ko hari abanyirije amafaranga hasi bakatwishyura hari abageze bate nta n'umwe niba ndabivuga niba atari byo ndaza kwifuza kubona wampakanya twatanze uburyo buke dufite ndetse dutanga n'ubuzima kuko abajya kurwana mu ntambara nka ziriya hari abantu babigwamo bonuvuga ngo mu gihugu cyacu twatanze ubuzima bw'abana bacu gufatanya n'abana ba Mozambique tunatanga n'amikoro yacu make dufite ndabashimira ko twabikoze mugasanga ari byo namwe mukabyemera thank you.